Mwese mukurikira gahunda za BTN TV kuri iki cyumweru n'umwati yo kubagezaho amakuru yaranze icyumweru amwe nagira Liliane Iradukunda mbibutsa ko kandi agenda guca ku mbuga nkoranyambaga zacu harizo Facebook na YouTube ni BTN TV i Rwanda. Makuru yacu yaranze icyumweru reka twereke kuba muri iki cyumweru Perezida wa Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso yarasuye igihugu cy'u Rwanda n'uruzinduko yasoje kuri uyu munsi. Muri uruzinduko hasinywe amasezerano y'ubufatanye hagati y'u Rwanda na Congo Brazzaville yatumye muri rusange amasezerano amaze gusinywa hagati y'ibihugu byombi agera kuri 33. Perezida wa Repubulika Paul Kagame mu kiganiro n'itangazamakuru akaba yaragaragaje ko nta kirakorwa mu kubyaza umusaruro aya masezerano. Ibarusha impuhwe yabihuye iki Kevin Christian. Mu kiganiro abakuru b'ibihugu byombi bagiranye n'abanyamakuru kuri uyu wa gatandatu ku munsi wa kabiri w'uruzinduko rwa Perezida Denis Sassou Nguesso wa Congo Brazzaville, mbere y'uko abakuru b'ibihugu byombi baganiriza abanyamakuru imbere yabo habanje gusinyirwa amasezerano atandukanye y'ubufatanye bw'ibihugu byombi mu ngeri zitandukanye, aho Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Dr Vincent Biruta yatangaje ko aya masezerano harimo n'ay'ubucuruzi akomezwa hagati y'ibihugu byombi. Minisitiri Denis Christelle yavuze ko ubufatanye hagati ya Congo n'u Rwanda bushingiye ku masezerano arimo ayasinywe mu mwaka w'2015 i Kigali ndetse n'andi yasinywe muri 2022 ubwo umukuru w'igihugu nyakuba Paul Kagame yasuraga iki gihugu. Amasezerano amaze gusinywa hagati y'ibihugu byombi amaze kuba 33 muri ayo munani akaba yarasinywe mu ruzinduko Perezida Kagame yagiriye muri Congo mu Gushyingo umwaka w'2022. Muri aya masezerano harimo agendanye n'imishinga itanu irimo n'uwo kubaka icyanya cy'inganda mu gace ka Maruku ahazajya hakorerwa ibikoresho bitandukanye, undi mushinga ibihugu bihuriyeho n'ujyanye no gukora ubworozi aho kugeza ubuhe gitari 11 zigomba gukorerwamo zamaze kuboneka. Ibi byiyongeraho kandi ubufatanye mu bijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro aho na sosiyete yo mu Rwanda Crystal Ventures imaze kubona impushya zo gucukura amabuye y'agaciro mu mishinga ine mu gace ka Kanga Mitoko. Iyi mishinga kandi yiyongeraho uwo kubyaza umusaruro igice cyahariwe inganda muri Congo Brazzaville aho ibikorwa by'ubwubatsi bwacyo birimbanije by'umwihariko leta ya Congo ikaba yariyemeje kuzatanga amazi internet n'amashanyarazi. Perezida Denis Sassou Nguesso mu ijambo rye yavuze ko aya masezerano agamije iterambere rya Afrika ku buryo abayanenga bose badasobanukiwe icyo agamije. Avuga ko aya masezerano agamije iterambere ry'inzego z'ubuhinzi inganda, ibyo bikaba bivuze ko ari amahirwe aba ahawe Afrika yo kwikorera ibintu bwayo. Perezida Kagame mu ijambo rye yavuze ko nta kirakorwa mu kubyaza umusaruro aya masezerano, ko hari ibintu byinshi biri imbere byo gukora ku buryo noneho n'abayanenga babona icyo baheraho. Ashimira mugenzi we Denis Sassou Nguesso wigumwe byinshi byo gukora yari afite agasura u Rwanda. Muri cyumweru kandi nibwo mu Rwanda habereye inama yiga ku ruhare rw'umugore mu iterambere ry'isi muri rusange Women Deliver. Inama yasojwe ku itariki 20 z'uku kwezi hano mu mujyi wa Kigali. Muri inama Madame Jeannette Kagame yagaragaje ko abatuye isi bakwiriye kumva ko kuba abagore n'abana b'abakobwa bafatwa kimwe ndetse bagahabwa amahirwe angana na bagenzi babo b'igitsina gabo ari uburenganzira bwabo bavukanye. Man once asked what the world would be today if the gendered obstacles that women and girls face in their development had never existed. Is the systemic controlling of women and girls, the governance of women and girls' bodies and minds?
uyu munsi twese twari kuba tugeze he imbogamizi zose z'abagore n'abana b'abakobwa bahura nazo mu rugendo rw'iterambere zari kuba zidahari ese iyo mikorere yo gutegeka abagore n'abakobwa kugenzura imibiri n'ubwenge bw'abagore n'abana b'abakobwa n'isi yacu yahisemo abagore ntibacibwa intege n'akazi kari imbere uburinganire n'uburenganzira twavukanye kandi bugomba kugerwaho bukanabungabungwa iyo uburenganzira bw'umugore bwo gufata ibyemezo ashaka ku mubiri we buhonyowe iyo uburenganzira bw'umugore mu bijyanye na serivisi z'ubuzima butsikamiwe baba bambuwe amahitamo bafite avuze byinshi ku buzima bwabo abagore barahohoterwa mu buryo buhoraho kandi bararemwe mu buryo bungana kuva bavuka abagore bafite ubushobozi n'uburenganzira ku mahitamo y'ibyemezo bigira ingaruka ku buzima bwabo bingana n'iby'abagabo muri iki cyumweru mu kigo cya Mutobo giherereye mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru abanyarwanda 92 bahoze mu mitwe yitwaje intwaro basezerewe basubizwa mu buzima busanzwe aho minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yabasabye ko habangaba barimo n'abahawe imbabazi na perezida wa repubulika yabasabye kubana neza n'abo basanze no kudapfusha ubusa imbabazi bahawe Gaston Nirembere Ni icyiciro cya 69 kigizwe n'abanyarwanda 92 bahoze mu mitwe yitwaje intwaro ikorera mu mashyamba yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo harimo FDLR, FLN ndetse n'indi mitwe muri aba basezerewe harimo 19 bari barafunzwe bafunganywe na Nsoyimana Kaliste witaga Sankara nyuma baza guhabwa imbabazi na Perezida wa Repubulika barafungurwa nabo baza guhabwa amasomo bafasha gusubira mu buzima busanzwe ubwo twaganiraga n'aba basezerewe buri wese yagarukaga ku buzima yanyuzemo ndetse n'ibyo babagamo mu mashyamba Mu mwaka w'2014 navuye mu Rwanda njya mu Bugande. Ngeze mu Bugande rero niho namaze nanone indi myaka igera muri 4. Ariko nkajya ngerageza kuvugana na Sankara. Sankara rero niwe waje kumpa gahunda yo kuva i Bugande njya muri Kongo. Kuva muri Kongo rero navuye 2019 mu mpera nibwo twageraga mu Rwanda. Tugeze hano mutabagiye bamvanamo njya gufungwa ejo bundi rero nyakubahwa perezida wa repubulika aduha imbabazi turataha mu gutaha rero bahita batuzana hano nitwa Colonel Nizeyimana Mariko nabaga muri FLN ndi komanda wungirije wa sekiteri ya kabiri ko nageze mu Rwanda nahageze muri 2020 mu kwezi kwa gatatu ku itariki ya karindwi nshyikirijwe u Rwanda n'igisirikare cya Congo bari bamfashe yo kujyana abasirikare muri Nyungwe kuva najya mu Rwanda rero nabanje kujya mu nkiko ndanakatirwa nka tugira imyaka 20 nyuma yaho tuza kugirwa imbabazi na Perezida wa Repubulika mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka ariko twaza mu hanga y'umutobo ku itariki 26 z'uko kwezi dutangira ingando ni muri Rucuru mu mutwe wa FDLR nyine nibwo twari mu mirwano ya FARDC ya Nyatura FDLR turwana na MVNTRU ubwo rero nge naje gufatirwa ku rugamba ubwo nibona hano muri iki gihugu cy'u Rwanda aba basezerewe kandi bagarutse ku buryo bakiriwe bageze mu Rwanda nuko bigishijwe n'uburyo bagiye kwitwara mu buzima busanzwe bagiyemo baboneraho no gukangurira abo basize mu mashyamba kureka ibyo barimo bagataha nabakangurira nuko igihe ntabwo kigiye tugezemo ntabwo kigiye igihe cy'intambara ntabwo intambara kandi cyo yanagera kuko abanyarwanda bararambiwe barambiwe ibintu by'amahane ya buri kanya ahubwo icyo nabakangurira nuko baza bagataha tugafatanya tukubaka amahoro arambye ubundi abantu bagatera imbere bakiteza imbere ni ibigaragara ko rero imbaraga bafite n'igihe barimo baragifusha ubusa bakwiye gusubiza agatima impembero bagataha bakaza bagafatanya n'abandi kubaka igihugu nicyo nababwira muri aya masaha twemerewe gusubizwa mu buzima busanzwe ari ukujya kubana n'abandi turasanga mu mutekano tubasanganye mu byiza tubasanganye ko tugomba kubana neza n'ibindi byose byatuma ducikamo kabiri ko tugomba kubyamagana turi kumwe nasizeho nabashishikariza gutaha bakava mu byo barimo bakava muri racura burindi
Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Musabyimana Jean-Claude yasabye aba basezerewe gusigasira ihame ry'ubumwe n'ubudahiranwa bw'abanyarwanda, kurinda ibyo abanyarwanda bamaze kugeraho no gushyira mu bikorwa ibyo bigishijwe, ndetse abahawe imbabazi na Perezida wa Repubulika basabwa kudapfusha ubusa imbabazi bahawe, birinde cyari cyo cyose cyatuma imbabazi bahawe zivanwaho. Ntimuzigere mugerageza gukoma mu nkokora intambwe nziza kandi ishimishije u Rwanda rumaze gutera, haba mu kubaka ubumwe bw'abanyarwanda n'ubudahiranwa bw'abanyarwanda, haba ndetse n'ubuzindi gahunda na porogaramu igihugu cyahisemo kugenderamo zigamije kucyubaka no guhora kijya heza kurushaho. Ndabasaba kuzagaragaza ko amahugurwa mwahawe muri iki kigo cya Mutobo yabagiriye akamaro koko, agatuma mbere na mbere muhinduka mu bitekerezo no mu migenzereze, kandi mukazahorana intego yo gusigasira umutekano umukuru w'igihugu cyacu ndetse n'inzego z'umutekano bamaze kutugezaho, mukazaharanira kutigera na rimwe muhungabanya, ahubwo mugafatanya nabo musanze kubungabunga no kuwukomeza birushijeho. By'umwihariko kubahawe imbabazi na Perezida wa Repubulika, turabasaba guha agaciro gakomeye imbabazi za kibyeyi mwahawe n'umukuru w'igihugu, bityo muzabane neza nabo mugiye gusanga mu miryango nyarwanda, kandi mwirinde icyari cyo cyose cyatuma imbabazi mwahawe zivanwaho kuko nabyo birashoboka. Muri rusange muraba abanyarwanda 92 bahoze mu mitwe yitwaje intwaro basezerewe bagasubizwa mu buzima busanzwe, harimo 30 bari abasirikare batashye ku bushake bwabo, hari kandi n'abasivile 43 baturutse muri iyo mitwe nabo baje ku bushake bwabo, hakaba n'abandi 19 bari abasirikare batahutse nyuma baza gufungwa kubera ibyaha bari barakoze, hanyuma baza kugirirwa imbabazi na Perezida wa Repubulika barafungurwa, nabo baza guhabwa amasomo muri iki kigo cya Mutobo azabafasha gusubira mu buzima busanzwe. Cyakora ngo hari umwe mu bahawe imbabazi na Perezida wa Repubulika waje guturuka maze gisubirira mu mashyamba, uyu akaba yanenzwe mu buryo bukomeye cyane. Gaston Nirembere, BTN TV. Aho sosiyete y'itumanaho ya MTN Rwanda yemerewe kubaka no gukoresha umuyoboro wayo wa 4G nk'uko byatangajwe n'umuyobozi mukuru wa MTN Rwanda, Mapura Bodibe. It's my great pleasure to announce that MTN Rwanda has been awarded a license to operate its own 4G mobile internet network. Nejejwe no kwamenyesha ko MTN Rwanda yemerewe kubaka no gukoresha umuyoboro wayo wa 4G. Mumfashe twifatanye kwiziza iyi ntambwe ikomeye ku Banyarwanda bose. Mu myaka igera kuri 15 ishize, bishingikirije umurongo w'itumanaho witwa 3G. Kugira ngo tubashe guha abakiriya bacu serivisi za internet. Iyi ni inkuru ishimishije mu iterambere rya tekinoloji. Ubu burenganzira buzadufasha gukwirakwiza umuyoboro wacu wa internet wa 4G. Ibi bizaha abakiriya bacu gukoresha internet yihuse cyane, yizewe kandi ihendutse. Twese uko tuba mu Rwanda, tugiye gutangira kwishimira isi nshya ya digitali, kandi tuzabasha gukoresha serivisi nyinshi zitandukanye kuri internet mu buryo bwihuse. Iyi ni intambwe ikomeye kuko gutera imbere bivuze kutagira ubusiga inyuma. Mu izina rya MTN Rwanda, ndashaka kuboneraho umwanya wo gushimira Leta y'u Rwanda uburyo idushoboza kugira uruhare mu guteza imbere u Rwanda. Ibyo ngibyo akaryo bidushoboza guha abakiriya bacu ibicuruzwa, serivisi ndetse n'ibisubizo bibashoboza kubaho ubuzima buri digital kandi bishimiye. Twe nka MTN twemera ko buri wese akwiriye kubona inyungu z'ubuzima ugezweho. Intego yacu ni ukugeza ikoranabuhanga ku bantu bose aho bari hose. Ibi nibyo rero twasezeranije abatugana nkuko dukunda kubivuga. None rero guhera uyu munsi gahunda ni MTN 4G. So from today gahunda ni MTN 4G. Murakoze cyane. Icyumweru kandi nibwo abanyeshuri basoje amashuri abanza bakoze ikizamini cya Leta gisoza amashuri abanza. Mu banyeshuri baganiriye na BTN TV bagaragaza ko iki kizamini cyagenze neza kandi ko bizeye kuzatsinda. Umuyange Jean Baptiste. Mu
kanyamuneza gaherekejwe n'inseko niko bamwe mu banyeshuri basozaga ibizamini bya leta bisoza amashuri abanza basohokaga bagaragaza ndetse bakanavuga ko ibizamini babikoze neza dore ko banemezaga ko byari byoroshye ibizamini twabitangiye neza kandi binasoje neza amazina yanjye ni mwebaze Benoni nk'ibisanzwe nishimiye ko mushoje ibizamini ibizamini byari bimeze gute muri rusange ibizamini byari byoroshye cyane bitewe nuko twize uko tubiteganya twese tuzatsinda imibare yari yoroshye cyane science na english umunsi yari amazi cyane gusa nanone muri aya masomo bakoze hari isomo rimwe bakomeje gushyira mu majwi bavuga ko ngo ryabakomereye kurusha yandi exams zoroshye havuyemo ikizamini cya social nicyo gikomeye kubera batuzaniye ibintu by'abasilamu kandi ntabwo turi abasilamu ntabwo twabyize nabyo nagiye mbona byoroshye mukuntu ariko shusho ye yari ikomeye nyine ibintu by'abasilamu ntabwo twari tumeze umuyobozi w'ishami ry'uburezi mu karere ka Gatsibo Ali Hassan Ngamije asobanura ko abakandida bari bateganyijwe gukora ibizami bitabiriye neza abakandida bakoze neza nta bibazo byavutse kuvugana amakopi yose amaze kuva muri santere denizano zose uko ari mirongo ine n'eshatu ziri mu karere ka Gatsibo akaba ari mu bubiko bw'akarere aho biteganyijwe ko ejo hazaba kongera kugenzura neza ayo makopi nk'uko biteganyijwe kuwa gatanu zizajya aho bizakosorerwa Mu karere ka Gatsibo amasite yakoreweho ni 43 mu gihe umubare w'abakandida bagombaga gukora ikizami ari 8892 naho batanu muri bo ntibabashije kwitabira kubwo impamvu z'uburwayi Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Dukomeje n'andi makuru yaranze icyumweru no kuri BTN TV umubyeyi witwa Nibagwire Jeanne haratabariza umwana we wavukanye akabyimba ku mutima asaba abagira neza kumuha ubufasha uyu mwana akaba yavurwa Janvier Kamanzi Semigabo abana ni impanga bombe n'abakobwa Gakuru afite ubuzima bwiza ararya urabona ko ahagurukira no kukina akagenda ariko Gatoya ntago ahaguruka aba yicaye aha yicaye nyine naho bisaba kuhamukura Nagafite muvoma nziza nk'iyundi mwana. Uyu mubyeyi yitwa Kabagwire Jeanne atuye mu murenge wa Kinyinya avuga ko yabyaye abana babiri b'impanga z'abakobwa agasobanura ko Gatoya we yaje kugira ikibazo cy'akabyimba ku mutima gatuma atagira ubuzima bwiza nka Gakuru kuvuza ngo bikaba bimwe bimaze kumumaraho amafaranga nk'uko abivuga. Umwana wanjye yararwaye yavukiye rimwe na mugenzi we mbona nagakura nk'abandi njya kumuvuza kwa muganga ngeze Kibagabaga bambaza igihe amaze nk'abakibabwira bakabona ni ikibazo nibwo bamucishije mu cyuma basanga afite ikibazo cy'ukabyimba akaba ari hagati y'umutima n'igihaha bamatransfer injyana i Kanombe ngeze i Kanombe basanga nibyo bamatransfer injyana mu Buhinde mbona ubushobozi bwo mu Buhinde sinabubona cyangwa mbushobore no ndataha nsa nk'ushatse kubyihorera ndakomeza ndavuza bangira inama yo kwandikira minisante nyandikiye inyohereza Roi Faisal ngeze Roi Faisal bambwira ko umwana bashobora kumubaga hari abaganga b'inzobere bajya baboneka ariko bansaba amafaranga menshi mbona sinayabona bansaba 400,000 byo kumuvura n'andi mafaranga azabageretseho yo kugura imiti no kwitunga mu rwajeyo 250,000 byose hamwe bikaba 750,000 kandi ayo mafaranga akaba ngo azaba bariye kuri mituweli kuko banciye 100% byaba ari 7.5 million akaba ubwo bushobozi ntabwo mfite nkaba ngenda nsaba abagira neza bamfasha nkabasha kuvuza uriya mwana akagira ubuzima bwiza nk'abandi Imana yazabaha umugisha bazamfasha murenge wa Kinyinya narawandikiye mfitemo impapuro hariya mbahageze bakajya bansubiza inyuma sosiyare waho turavugana arambwira ngo ningende ngi Kanombe ngo mbazanire igipapuro cyanditseho ayo mafaranga I Kanombe mageze bakomeza kugenda bansiragiza ngo ningende ubikora nagaboneka ndongera nsubirayo barambwira ngo tutari y'amafaranga ngo ni 15,000,000 zo kujya hanze ndabwira ndashaka icyajya Faisal barambwira ngo ningende Faisal naho bazabinkorera nuko nguko bakomeza bagenda bandindagiza numva ndi gucika intege zo kongera gusubira kujya kumuvuza ingaruka bamo nuko iyo abashije kuba yarwara nk'ikintu cya gripe cyakagira umuriro mwinshi ahita aremba nkahita nsubira kwa muganga Kibagabaga bakamukira ku mwuka kugira ngo bamufashe guhumeka
mubejo bundi narindiyo nagiye kuri 20 mvaye kuri 28 z'ukwezi kwa gatanu kwa muganga ndiyo jo bundi kubera mituweli nayishyuye y'ibihumbi 29,300 kubera ko buri munsi niko ngenda nishyura buri munsi uri kwa muganga niko nishyura iyo ari ku mwuka akomeza asaba ko abagira neza bamufasha bakamutera inkunga hakaboneka amafaranga yo kuvuza umwana we ubwo ikiriho nuko nabona ayo mafaranga nsabwa nkagenda nkajya kwishyura Faisal bakabaga umwana wanjye agakira nabundi bushobozi njyewe nabona iyo amafaranga abonetse hari icyizere cy'uko yakira bamubaga ako kabyimba kakavamo agakira kuko muvoma zisanzwe arazikora kwicara asigaye yicara kurya ararya no kunywa kanywa icyabura nako kantu kamubangamira hagati y'umutima kugira ngo akure ifuzo nsaba bagira neza bamfasha nuko nabona mituweli nkabona nayo mafaranga yo kujya kwishyura kwa muganga kugira ngo umwana abashe gukira kuko bakwakira ari uko ayo mafaranga yishyura ku kibazo cya mituweli cyo twavugishije Mukantwari Marie Sandrine umunyabanga nshingwakorwa w'akagari ka Gasharu avuga ko yazakwegera ubuyobozi bw'umudugudu bukamufasha kubona iyo mituweli nuko abaturage bajya biteranya mu nteko z'abaturage bagafasha umuntu nk'uwo ngubwo nuko wenda akigeze egera umuyobozi w'umudugudu ngo amufashe ntabwo mba mbizegereye kuko yaba yarazegereye kose mba nyizi kandi ntayo nzi icyo asabwa yegere umuyobozi w'umudugudu amubwira ikibazo afite nawe utamuha igisubizo azakubwira uyu mubyeyi yemeza ko mu gihe amafaranga yaboneka umwana we akavuzwa yagira amagara mazima nka gakuru ariho ahera asaba abagira neza kunyuza inkunga yabo kuri nimero ya telefone ye ngendanwa Janvier Kamanzi BTN TV umujyi wa Kigali Rakozi Janvier Kamanzi Semigabo reka twirikize mu ntara y'Iburengerazuba ho muri iki cyumweru abaturage bo mu mudugudu wa Kiruhura mu kagari ka Cyanzarwe murenge wa Cyanzarwe mu karere ka Rubavu batabarije abana batandatu batawe n'ababyeyi babo umukuru muri bo afite imyaka 16 umuto akagira imyaka 5 aba baturage bavuga ko si yabataye agashaka undi muguri naho nyina akigira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni mu gihe ubuyobozi butangaza ko ikibazo butari bukizi ariko ko bagiye kugikurikirana Jacques twishime Nabaturage bo mu mudugudu wa Kiruhura kagari ka Cyanzarwe murenge wa Cyanzarwe wa karere ka Rubavu batabariza abana batandatu batawe n'ababyeyi babo ngo muto muri bakaba afite imyaka 5 bakavuga ko se yabataye akajya gushaka undi mugore ni mugenyi nawe ngo yigiriye muri Kongo Bano bana nyina na se barabataye Umwanya uragukwe undakanyurukwe Abana babaga mu rugo bonyine Hari umugore hari se bose barigendeye uko babona gucya niko babaye kandi ntabwo bajya imyenda sinzi ubwo nyine bafite n'umukobwa wo tungana unayigire mu kiboyi bafite n'undi muhungu ukurikira uwo mukobwa unayagiye mu gishumba ubwo bose niko babaye uwo mukobwa rero bamwohereje mu kiboyi niwo baba babashaho kubafura utwenda akabamenyera n'uwenda niba yabo akabahandura biriya bivunja n'amavunja garabishe mbese yewe mudufashe pe ngo babone barwaye amavunja ngo kubakura babisa nize nabwo uri kugareba singaga amavunja garabishe ndari kuri akibishashera biri kutemba ku manono Ura mwana ati ntabwo nashobora kubahandura ndabwo abashoboye ni muto ntabwo yari ukurera abandi bana twabuze batwitaho bari mu nabanja amavunja arabishe ndari kuduhandura ndari no kubahandura none wenda nakiyandura akubona ndono bashobora kubahandura aba bana bagasongo na nyamucyo bakomeza bavuga ko ngo baguye n'ubuzima barimo ngo kuko no kubona ibyo kurya ngo ari ingora bayizi tubagamye na twenyine tukanaburara twenyine ni twese kutubona uco ndanuwigaga kandi ishuri ni ryiza aba baturage bakomeza bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'ubuzima n'imibereho by'aba bana mva biraduhangayikisha pe kuko kubona umwana ungana gutyo ufite imyaka 5 mutoya atarabasha kujya mu ishuri ngamenya ishuri ati niki nanga umwana wa abandi bana bakurikira batarajya mu ishuri ubona birenze rwose abaturage kubaho kwabo ni ukujya mu majumbure bakajya aho babonye umujari rw'igitoki hakaba n'igihe babibuze bakaryama byaba na ngombwa ubwo babura n'ubakingurira bakarara ngangaha bakomeze bavuga ko ngo babazwa n'uko n'ubuyobozi ufasha abaturage bafite imbaraga zo gukora ngo ariko bagira kuri aba bana ngo bakabirengagiza biratubabazaga cyane bakareba umuntu ufite ingufu akaba ari abahereza imfashanyo bano bana bari kwicunga batagira bava niyo baje bakabura ikibafasha
kandi abayobozi bazi ukuntu abana babayeho ariko si iki kibazo kirazwi koko kino kibazo abayobozi barakizi abanyabuzima barakizi ntabwo abayobozi babiyobewe n'akagari karabizi ko abana babayeho nabi babikoraho iki ndacyo buri wese aba ari kwigenda ku giti cye ariko abana ndo bababazaga ngo bavuge ngo abana babayeho nabi ngo bumve ko n'umwana yahuta arazize inzara mbese ntacyo babikoragaho bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ngo ko zakurikirana ikibazo cy'aba bana nuko badufasha bana bakabona icyo kurya bakabona icyo kwambara bakabona ubufasha bwo kubageza ku ishuri icyo twabasaba ni uko mwabahereza ubuvugizi bano bana bagakura neza kandi n'ababyeyi iyo bagiye mukabatarura bakaza bakita kwa bano bana babo mukabahereza uburere ku murongo wa telefone BTN TV iganira n'Uwimana Evariste umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyanzarwe yagize ati ntabwo nizi ariko ntabwo abana bagira ibibazo kandi duhari ntabwo wagira duhari ndaza kubikurikirana nyimenye ejo bafashe icyifuzo cy'ababana n'abaturage ngo ni uko bafashwa gusubira mu ishuri no gusohoka mu buzima bubi barimo ngo hagakurikiranwa n'ababyeyi babo bakabazwa impamvu babataye ngo ndetse byaba ngombwa bagashyikizwa ubutabera Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu kandi abaturage bahatuye mu karere ka Nyamasheke bagaragaje ko muri aka karere habereye impanuka igahitana abantu bagera kuri babiri ubwo imodoka yari igiye mu bukwe yagonganaga na Hiyasi kugeza kuri ubu ngubu ubukwe bukaba bwarakomeje ibyatangaje benshi Akimana Ernest iyi mpanuka yabaye mu masaha ya saa mbiri za mu gitondo ubwo imodoka ya minibisi Hiyasi yari itwaye abageni bagiye gushyingirirwa intendezi yagonganye n'ikamyo yari itwaye Sima bamwe mu babibonye bavuga ko Hiyasi yinjiye mu muhanda igahita isekurana n'iyi kamyo hano nahageze nsanga imodoka yamaze kugonga indi ariko nahageze nsanga bari gusatura urugi rwabananiye mbega ikintu abantu bari basigayemo yari shoferi shoferi we teregisiyo n'ibindi byuma byari byamaze kumugonga byamaze kumukandagira mu gatuza barasatura biriyangira bagira ngo bamurwane bamukuremo ariko abageni n'abandi bakwe bose bari babanje kubajyana ambirasi yaje nkimara kugera hano nasanze ambirasi ikimara kwagera ubwo barwanaga n'urugi bagira ngo bakoremo shoferi bari gusatura n'amapiki n'amashoka byose babuze uburi uwo mushoferi yari wenyine imodoka uwo munyu w'umushoferi rero yari ari kumwe n'umugore we bavuga ko ubukwe nyine bwari bugiye gutaha epfo intendezi uko ni imanuka yaje uyu mushoferi wari utwaye itagisi yari atwaye abageni ageze hano ntiyabanza guhagarara ashaka gukata ashaka kuzamuka agira ruguru yinjirira iyi sikaniya abura ukuntu amubererekera abura n'uko umukatira nibwo yamukubitaga ahita amusunika araza amujugunya inopfo amaze kumujugunya inopfo abantu bari muri mutwe twaje n'amashoka tuzanire n'uzana n'amapiki kugira ngo tuvanemo uwo mushoferi uko twabonaga ruboneganeze ariko mbere y'uko tuvanamo uwo mushoferi bamwe bagiye bavanamo babanje kuvanamo abantu bari bacitsemo amaguru abandi bangiritse igice cyo haruguru ambulance zirabajyana ngiye mu bukwe intendezi bari baturutse iyi ruguru ikarambe mu gatara ubwo twagerageje kugira ngo tubarwaneho turebe ko twakuramo abantu bazima ariko abangiritse bari bangiritse cyakora umushoferi wari utwaye Hiyasi yahise yitaba Imana nk'uko BTN TV yabihamirijwe n'umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburengerazuba CIP Mucyo Rukundo cyakora asaba abashoferi kugabanya akarero gake na fire yabaye saa mbiri za mu gitondo ikamyo yo mu bwoko bwa fubu yagonze Hiyasi ariko Hiyasi ntiyari iri mu makosa yari iturutse mu muhanda w'igitaka yinjira mu muhanda munini wa kaburimbo itabanje kureba yari irimo abagenzi bagera kuri 22 yavaga Macuba uwapfuye shoferi we yahise apfa abandi bagenzi 19 bagiye kuvurirwa mu bitaro bya Kibogora amakuru ari kuvuga ko hari abandi babiri bamaze kwitaba Imana mwamuyazi oya kugeza isaha nta bandi bari bakwitaba Imana nyine ni ukuvuga ngo yavuye mu muhanda w'igitaka yinjira mu muhanda wa kaburimbo atabanje gushishoza abashoferi iteka iyo umushoferi agiye kwinjira mu muhanda munini agomba kubanza guhagarara hanyuma akareba iburyo n'ibumoso akabona kwinjira mu muhanda amakuru BTN ifite n'uko abageni bashyingiye mu masaha na saa 12 za nimugoroba aho bari bajyanye mu bitaro bya Kibogora nk'uko yabihamirijwe na pasiteri Akumuntu Felicien wabashyingiye ndangije kubashyingira papa w'umugeni niwe wacyabye Imana nawe
aya amaze kwitaba imana abantu babiruko aya umugeni bitewe nuko ari yashobora gutsita ko ntabwo yahise ko ajya mu rugo aracyari mu bitaro abaganga bagiye kuguma kumufasha ubwo mbabe n'umusore we aracyahari ariko dufite ikirenge uko n'ejo yataha kuko we ntabwo bikomeye cyane mu minsi yashize muri uyu muhanda uva mu gata arimo adokeretse kugonga umugabo wari wikoreye ibyatsi ahita hasiga ubuzima ibintu abahatuye bavuga ko bitari bisanzwe Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Nyamasheke Kero kandi gahunda yo gutsindira televiziyo ya Gira TV yateguwe na Ahupa yarakomeje aho umwe mu baturage yatsindiye televiziyo agashimangira ko igahunda igiye kumufasha by'umwihariko iyi televiziyo ikaba igiye kurushaho kumufasha mu iterambere rye rya buri munsi Ni muri gahunda ya Gira TV iwawe gahunda ya Ahupa Business Network bazanye mu rwego rwo korohereza abaturage kugira televiziyo biciye muri gahunda ya tombora aho utanga amafaranga 500 yonyine ukaba watombora televiziyo iri mu bwoko bwa flat hari ku nshuro ya kane ubwo umubyeyi witwa Josephine Mukakarisa ukomoka mu karere ka Muhanga mu murenge wa Shyogwe akaba umuntu wa kane utsindiye iyi televiziyo mu byishimo byinshi agaruka ku buryo yakiriye iyi televiziyo yatomboye n'ikigiye kumufasha mu buzima bwe bwa buri munsi maze igihe kinini mbyumva hanyuma njya kumuturanyi mfite televiziyo ndimo kureba hanyuma mbona BTN yohereje amanimero dushobora gukoresha kugira ngo dutombore ndavugane nanjye aya mahirwe ntabwo Imana yayanyuma ndagerageza nakinnye rimwe yego umwami sinabitekereje nahise nyina ariko uwa mbere mu gitondo hanyuma ku cyumweru numva papi arampamagaye yarampamagaye arambwira ngo watomboye televiziyo witwa nde uri hehe ndamusobanurira arambwira ati rero ku wa gatatu saa sita uzagere hano fata amahirwe yawe ashyikiriye yayo byakiriye gute ndishimye cyane nishimye cyane akimara kumpamagara cyane ko amakuru nari nyafite ko njye nabanje kujya ntekereza yuko ari ibituburano bivuga gutyo hanyuma njya ngenda mbona abaturanyi n'abantu nzi bayizana ari ukuri hanyuma bampamagaye mpita numva nyine twakore n'impamo mva niba ayo makuru narayabonye nagiye ku muturanyi ubwo nanjye ndafasha abandi kumenya amakuru n'ibyiza byangezeho nabo bibagereho bifashishije televiziyo nakanze akanyenyeri ijana na 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 40 56 97 akanyenyeri 500 dohereza ku ruhande rwa Ahupa Business Network Akimana Brinera ni umukozi muri Ahupa agaruka ku bijyanye n'iyitombora ndetse kandi akanatangaza ko hari gahunda yo kwishyura make make ukaba watunga televiziyo iwawe uwo ari we wese yayitombora ubishaka wese yayitombora ni ibintu byoroshye cyane bigusaba kujya muri telefone yawe ukandika akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 hanyuma ukahita wandikamo kode yacu akanyenyeri 40 56 97 500 urwego twebwe nitwe tukwihamagarira iyo watsinze turaguhamagara tukabimumenyesha ko yatsinze uraza uza aho dukorera then tukaba twayiguhereza TV rusange hari tukayiguhereza nta kindi kintu biba bisaba nta kintu nacyo kigoye nta bintu biba bigoye wowe uraza ukatubwira cyangwa se ukadusora no kuri website yacu ya Hopapay ukareba ibisobanuro byose and then icyo twe tugufasha nuko uratubwira iyo wahisemo tukaba twakubwira amafaranga y'ifatabuguzi ugomba kwitwaza hanyuma asigaye kugenda uyishyira mu mezi bitewe na televiziyo wafashe nje ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali
Ari makuru yacu yaranze icyumweru kuri uyu munsi habaye inama nyunguranabitekerezo yahurije hamwe abanyamuryango bagera kuri 800 barimo abakada n'abayobozi ku rwego rw'igihugu irusororo ku ngoro y'umuryango FPR Inkotanyi baganira ku bibazo bitandukanye bibangamiye ubumwe bw'abanyarwanda mu byaganiriweho harimo inzira yo gukomeza kubaka ubumwe bw'abanyarwanda nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi n'umukoro ho gusigasira ubwo bumwe no kurinda cyahubukoma mu nkokora mu batanze ikiganiro harimo umujyanama wa perezida wa Repubulika mu by'umutekano General James Kabarebe yavuze ko kugira ngo iki gikorwa cyahaba yagarutse ku gikorwa cy'abakono hati kugira ngo iki gikorwa cy'abakono kimenyekane ngo nuko hari amakuru ubuyobozi bwa RDF bwamenye ko hari abasirikare batatu bakitabiriye yavuze ko hakurikiranywe ibyo bari bagiyemo nyuma barafatwa barafungwa muri iyi nama Kazoza Juste wimitswe nk'umutware w'abakono hamwe n'abari bitabiriye iyi mikwarye baboneho gusaba imbabazi bavuga ko icyo gikorwa cyabayemo ubu ukudashishoza no kutareba kure biyemeza gushyira imbere ubumwe bw'abanyarwanda bakirinda ibindi byose byabatanya. Makuru yacu reka tuyakomereze ku muturage witwa Kamana Celeste uri mu kigero cy'imyaka 23 y'amavuko wari usanzwe utuye mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Kabaruri kugeza kuri ubu ngubu arahuye umuturage akaba avuga ko yarenganijwe n'ubuyobozi aho hashimangira ko muhesha w'inkiko ngo yagurishije ibye miliyoni zigera kuri 90 kandi yagombaga kuzigurisha miliyoni zigera ku 150. Inkuru irambuye na Ndayiro Valence Papier afatanyije na Remi Ngabonziza. Ntangazwa rero nuko yaremye amasoko atatu atambwira ntabize nta makuru yayama. Nyuma ahagurishirije muri systeme mu buryo tutumvikanyeho ikintu mbona cy'ubugambanyi. Nuko amasoko yose yabayeho ntiyigeze ayambwira. No mukuru uko kugurisha hashize iminsi 13 yahaguzwe yaranterefonye ku munsi wa 13 arambwira ngo wa mugore wahoza ari uwawe ejo yaranterefonye arantuka arambwira ngo ibintu byanyu nabigurishije nkubita ngo nabigurishije amafaranga atagera no kuri miliyoni 100 ngo kandi mwaranze miliyoni 150. Uyu ni Karinama Ryo Foste umusaza ucesha kanguhe utuye mu murenge wa Kakiro mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali arimo gutabaza inzego zitandukanye ngabe yabasha gukurwaho umusaraba atengatiye nyuma yaho umuhesha w'inkiko witwa Maitre niwe Mwungeri Francine atesheje agaciro umutungo we ngo ikindi akawugurisha huti huti agamije kuba yakuraho indonke yitwarira. Impamvu y'iki cyamunara cy'umutungo wa Karinama Ryo Foste ni nyuma yaho we n'umugore we batavugaga rumwe bikaba ngombwa ko biyambaza ubutabera ngo babe babasha guhabwa gatana urukiko rukanzura ko imitungo bafitanye bagomba kuyigabana mu buryo bungana dore ko banafitanye imbyaro zirindwi. Mu ijwi rye Karinama Ryo avuga agahinda yatewe n'uyu muhesha w'inkiko wagombaga kumugurishiriza umutungo aho umutungo ufite agaciro ka miliyoni 150 ngo umuhesha w'inkiko akagurisha miliyoni 90. Yagize ati rwari rwategetse ko mu rupapuro rwitwa icyemezo cy'urukiko kivuga ko kuko nasezeranye n'umugore ivangamutungo risesuye tugomba kugabana ibyo dufite 50%, yaba imitungo itimukanwa yaba n'iyimukanwa. Ibyo tutashobora kumvikanaho bikagurishwa tukagabana amafaranga nabwo 50%, 50% umwumwe. Umuhesha w'inkiko naje kujya kumushaka nyine yinjira mu kibazo cyacu cyo kugira ngo turangirize nyine urubanza atugabanye iyo mitungo. Tugira amasezerano twamaze kuyagirana antuma umugena agaciro ngo aze arebe iyo mitungo ayigendera agaciro. Imitungo rero igizwe n'amazu n'ubutaka byose yabihaye agaciro ka 153,350. Bityo rero akora ibitabo bibiri umugena agaciro igitabo kimwe ndagisigarana ikindi ngishyira umuhesha w'inkiko
umuyesha w'inkiko nkimugejejeho inyamirambo arakireba arakigenzura uko ibi hariho amafoto hariho n'ibipimo by'ubutaka ikibanza kadasitere gifite hari 1826 n'amazu atandatu akozwe finisaje yose apavumye harimo purafasize n'amarange ambwira ko ayo mafaranga umugenagaciro yagennye ari make arambwira ati noneho ongera umutelefone kuko ibintu kibifite muri mashini amafaranga yongere bive kuri 1,156,000 n'ibihumbi 200,000 abigire 1,200,000 niko nabigenje rero umugenagaciro ndamutelefona maze kumutelefona ndabimuganiriza ariko arabyanga arambwira ngo nanjye nijiye kuri tele ndeba uko maze ateye nuko ubutaka buhagaze ubutaka by'ubwonyi n'ikibanza yagihaye 1,093,000 umugenagaciro amazu ahari atandatu ubwo urumva ko yayageneye 1,060,000 n'ayo mafaranga ibyo bihumbi bike bigera kuri 370,000 ahagataho umugenagaciro amaze kumpakanira nasubiye ku muhesha w'inkiko umuhesha w'inkiko arambwira ati mpa telefone nanjye mubaze mu rwego rw'uko twakorana mu buryo ubwerekeza ko hagira impinduka wenda ari njye ubimubwiye muha telefone yaramuhamagara baravugana turi kumwe mu biro bye nawe aramuhakanira amubwira ko ya bidashoboka ayo yegennye 1,156,000 n'andi mafaranga make yarayo nuko umuhesha w'inkiko rero arambwira rero ati kari namaryo rero aya mafaranga ni make ntahwanye n'iyi mitungo none se turabigenza dutati shaka undi mugenagaciro akore ku buryo haboneka 1,200,000 ndamubwira nti nta mafaranga yandi nsigaranye yo y'igihembo cy'undi mugenagaciro ibi byatumye tuvugana ku murongo wa telefone na metero niwe Mwungeri Francine mu ijwi rye avuga ko no kuba aya mafaranga barayabonye 1,090,000 ngahari ntibayakesheje uwiteka nyiringabo ahubwo wagize amahirwe n'imana ndashimira nubwo ukuntu ntabwo nagize yagize amahirwe ku nshuro ya gatatu niyo haboneka 50,000 yari kuzakira itegeko rivuga ko ku nshuro ya gatatu wakira umuguzi basize gutanga menshi kurusha abandi imana yabibayemo kuko na 50,000 yo kuzakira ntawe ubasha nta tubo kuzanga nawe ntawe ubasha tubo kuyanga na 40,000 yo kuzakira kuko ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'umuyobozi uhagarariye urugaga rw'abahesha b'inkiko b'umwuga kugira ngo tumubaze icyo yaba agiye gufasha uyu muryango ugaragaza icyo wita akarengane wakorewe n'uyu muhesha w'inkiko ntitwabasha kumubona ariko ubwo bazagira icyo badutangariza tukazabigaruka mu makuru yacu ataha ikibazo cy'abaturage barira yo kwarika bitewe n'abahesha b'inkiko batesha agaciro imitungo yabo ntabwo aribwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru dore kandi n'ikibazo kigeze guhagurutsa umuvunyi kugira ngo kibe cyabasha kuganirwaho bamwe mu bahesha b'inkiko iki gihe baranasezererwa hakwibazwa igihe aka karengane gashobora kuzakemuka biramutse bikomeje gutya bikakuyobera mu gihe abahesha b'inkiko babikora bagamije guhabwa amafaranga angana n'90% y'agaciro k'umutungo baba bagurishije ibyo kari namarya avuga ko hanini ngo uyu muhesha w'inkiko yari agamije indonke no kubanyunyuza ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valens Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali dusurije amwe makuru yaranze icyumweru kuri BTN TV reka mbashimire cyane mwese twabanye muri iki cyumweru mwari kumwe na Ngeri Liliane Hiradukunda Imana ibarinde